nabibonye ngo nurenze ku kwezi ngo nzaba ntari umuhanuzi w'Imana ayuwe none se nimba ubonye urupfu ku muntu wamusanze cyangwa ukamuhamagara ukabimubwira ariko se kuki ubundi utamusengera message ibiri aha ngaha abantu batambutsa ni abantu bose yego nta numwe ibirobanuye iyo umuntu kugitice uyimubwira kugitice Nibari yitorero ni menshi cyangwa umushumba w'iryo torero umubwira ngo Imana imbwiye gutye hari umuntu ibiganiro ni mubikore ariko mutandukanye ibi bintu uko ari bibiri niba hari ibintu mubona mu gihugu bitameze neza ni mwerure munyuze muri politique muvuge muti ibi ngibi mu gihugu cy'u Rwanda turabona atari byiza n'abandi bagira gute barabikora si byo rata muvande je hari uvuga uti ibi bintu jewe ndabona byakosoka uvuga uti leta mugire gute mukosora ibi bintu ariko ibintu byo gutwerera imana kwitirira kuvuga ngo ni imana nico kintu jewe nanze ndavuga ngo no ni mubitandukanye mwerure muba abanyepolitike cyangwa mubiki muba abahanura mu izina ry'Uwiteka yego bafitemo n'ibintu by'inzangano zikomeye cyane kuko ntabwo ari byo mubwira nabanze b'igihugu gende ibyo njya nivugira nabanze b'igihugu none nabivuga barangiza ngo cyakimanuka banyise ngo ndagambana ngo uwo ngo nikavuza nduruwera navuze ngo nafungishije mukuru we kandi uwo mukuru we simuzi ntituranahura sinzi niyo biva niyo bijya ariko kuko mbabwira nti mwebwe niba mwanga igihugu ni mugaragaza ibyo mugira gute mucyangira niba ari bitameze neza mu bivuge ariko niba ari Imana nanone mwemere kugendera ku mahame y'iki y'Imana umuyobozi umwe w'idini ngwibintu ngo nibikugwa amahoro ngo nzaba ntari umuhanuzi azi uwo mushumba urugamba bari guhura umuhanuzi se umuhanuzi uhanura iki aho kugira ngo amusange amuhugure amugire inama mbwira ati Imana imbwiye umuhanuzi wirwa wikunkumura gusa ubundi yarangiza urwagwa yamara kuruhaga kaza turi mu masengesho abantu bari barahanura pebuzura umwuka wera asigara umugabo umwe aravuga ngo igihe amaze muri ADEPR ni kinini ntiyavira mwaho dahanuye ati imyaka amaze sinshobora kuvira mwaho ati ntibishoboka ati ririti parasitiki yego ngo pa noneho havamo undi muntu aragenda mukoraho ati ngo uvugure inde ahita avuga ati ninge Matias ariko komere humura nta kibazo mu Imana ahure ntuza kugira ikibazo rero hari abantu banajya ku makuru yego agashakisha yakumva inkuru mbi yego akayizana nk'umuntu wayeretswe ako kantu kagumemo akayizana uko nibo benshi akayizana nk'umuntu wayeretswe akabivuga ukabona afite n'uburakari ukabona ukaba wagira ngo ni Imana kumbi na makuru yataye hirya none se ubu nk'ubu hari urusengero rumwe yego rwa ADEPR hano mu Rukiri yego rwavuzweho byinshi yego ariko hari umuhanuzi nabonye bakimara gusa n'abasenya birabikoresho babigurisha yego ahita yuzura umwuka wifuhe yego ngwibi ngo ndabivuze ngo ngaho hondi ngo wowe ngo uhagarariye itorero ngo ugiye guhura na katabivuze mbere yego batararusenya cyangwa se bataragurisha biriya bintu ubugingo TV 1 Nizere ko meze neza cyane nshuti bakundwa mwebwe mudukurikirana na gatanu kuri gatanu ku Bugingo TV 1 ndetse n'Ingoro TV ndetse na Biryu Wiziritse TV ayo yose n'amakamera ahuriye hamwe mu rwego rwo kugira ngo mu byukuri dufashwe ariko tunafashe n'abagenzi bacu murimo murabona kandi izo kamera zose twazitunze umuntu umwe birumvikana no umuntu udasanzwe amen umeze mute muvandi turashima imana urumva ukomeye eh na mahoro hanyuma je nitwa JP hanyuma ibi bitangaza makuru byacu wabyumvishe mu yandi magambo tunejejwe cyane nuko tukwakiriye kuri izi kamera zose kandi turumva ari ibintu bituguye neza cyane amen kuko urumva ibikoresho byacu biri mu kazi ariko nawe ugiye mu kazi kwanza yego
Aha, amazina ninde rero? Nitwa Banzi kuri Prophète Yesaya. Banzi ku mazina yange ni butumwa bwiza Yesaya. Yes, butumwa bwiza Yesaya. Eh, ariko kuri channel yange ni Prophète Yesaya TV. Prophète Yesaya TV niko channel yawe yitwa. Yego. Ariko amazina yawe bwite ni butumwa bwiza Yesaya. Butumwa bwiza Yesaya. Uragerageza mikro yifatira ahantu hamwe kugira ngo ye gukomeza ahari taza kutuvangira cyangwa igatuma tutumvikana neza n'abagenzi bacu. Yego. Butumwa bwiza Yesaya. Ubundi umuntu avuze butumwa bwiza Yesaya ni muntu ki? Butumwa bwiza Yesaya na amazina niswe n'ababyeyi. Yego. Data na mama ari mu irangamimerere ku byangombwa byose bindanga. Ndi umukristo. Yego. Yego. Uri umukristo muri iki gihe abantu ntibagishaka kuvuga aho babarizwa kubera ko ibintu byarakaze. Umuntu uramubaza atari kubarizwa hehe ati ibyo bintu ntabwo byari ngombwa cyane. Okay, ku rundi ruhande ntabwo ari shinganwa cyane ko abantu bamenya ngo ndu mwadeperi ndu modivendi iki kuko mu byukuri ntabwo ari bwo ntabwo ari ko gakiza. Yes, ariko nanone mu rwego rwo kugira ngo twiintrodusinge neza hari igihe ugera nk'ahantu haba hari igikoso ushatse gukora ugafatwa n'uko uri umwadeperi cyangwa se ugafatwa n'uko uri umudivaniste burya kari akantu nako kararya. Ubwo nkivuga ntyo ubarizwa mu nkuru nziza yabacunguwe. Mu nkuru nziza yabacunguwe. Turakwishimiye cyane rero. Natwe turabishimiye. Reka tubanze tugusengere tubone kuganira neza twasenze. Uri data wa twese mwiza Yesu uhabwa icyubahiro vugirizwa impundu witwa Imana. Uyu ni Yesaya mwami mwiza twakiriye nk'umuntu ubumbye mu ibumba ariko ntabwo twifuza ko duha iby'ibumba ahubwo turifuza yuko uvugira mu ibumba kugira ngo twebwe ubwacu turi hano ndetse n'abandi badukurikirana bafashwe mu izina rya Kristo Yesu urakoze. Amen. Hanyuma rero mu kukwakira turagira ngo bwa mbere tubanze tumenye ngo sinzi niba wari wansubije mu buryo burambuye nari nkubaje ngo Yesaya butumwa bwiza ni muntu ki wahamagawe ute uyu murimo unakugejeje no kwisanga imbere ya kamera eshatu zose wakujeho gute? Mu muhamagaro namagaye mfite imyaka irindwi nkora ivugabutumwa ryo mu muhanda ku myaka irindwi. Najyaga ku ishuri niga mu wa mbere primaire nata nkajya kuvuga ubutumwa mu muhanda niwo muhamagaro wanjye imyaka 13. Imyaka 13 ukora icyo kintu cyangwa niyo wari ufite? Imyaka 13 nkora ivugabutumwa ryo mu muhanda no mu isoko ngeza abantu iby'inkuru nziza yo gukizwa. Yego. Mu buryo bwumvikana ku myaka irindwi umuntu aba akiri umwana. Yego. Iyi ndwara yagufashe gute se niyereko wabonye ni n'ubuhanuzi wakiriye byakujeho bite ku myaka irindwi? N'ubuhanuzi mwuka barabimana mfashe mfite imyaka irindwi mpanura mu rusengero. None se ubwo umwana w'imyaka irindwi avugana n'ijwi ry'Imana akabimenya? Ya, arabimenya cyane. Wabasha gutandukanya ute ijwi ry'umuntu n'ijwi ry'Imana? Ngo ijwi ry'umuntu n'iry'Imana? Yego. Cyangwa n'ibitekerezo byawe? Biratandukanye. Buriya hari impano y'amajwi ku banyamwuka barabyumva. Yego. Impano y'amajwi kumva ijwi. Yego. Hakabaho n'impano yo kujya umuntu uhanura. Hari uhanura areba ibintu nk'uri kubereba kuri televiziyo. Yego. Hari n'uhanura mu asoma. Yego. Rero izo mpano buri muntu wese aba afite ikimenyetso. Yego. Hari ujya mu mwuka akaba afite ikimenyetso cy'uko ibyo agiye guhanura ari Imana ibimweretse cyangwa se atari yo avangiwe. Yego. Hari ubona ikimenyetso cy'umuriro agahita amenya ko ari ijwi ry'Imana cyangwa se iryo yerekwa agiyemo ari Imana irimweretse. Hari ubona ikimenyetso k'inuma cyangwa se cy'amazi menshi. Yego. Ibyo rero ni ibimenyetso abanyamwuka bakunze kugira bibereka ko rezo bagiyemo iturutse ku Mana. Yego. Ari niyo mpamvu nk'umuntu ugira impano y'amajwi kumva ijwi mwamuri nko gusenga ukumva umuntu aravuze ati numvishijwe. Yego. Ijwi rirambwiye ngo wowe
rero umuntu ufite impano yo kumva ijwi yirinda kujya mu matiko yego matiko nko muri karitsiye cyangwa se nahandi umuntu ufite impano yo kumva ijwi yirinda kujya mu mazimwe mu makimbirane kuko iyo agiye mu matiko mu masengesho hari igihe yo yuzuye umwuka wera bimwe yavugaga hanze ari byo bimuzaho rero aho twa tugiye kwinjira mu bintu bigaragaza imyitwarire y'abahanuzi cyangwa se no okay cyane cyane si mu myitwarire y'abahanuzi n'uburyo tugambiriye no kuba twafashirizamo abantu kuba batandukanye ijwi ry'Imana n'ijwi n'ibitekerezo byabo urumva ahantu warugeze ni heza warugeze ahantu havuga ngo yirinda kujya mu matiku kugira ngo gatoya naza kumva amajwi y'ibyo yiriwemo ataza kuyahuza n'ijwi ry'Imana aho yego hanyuma kubijyanye n'abantu nanone bere kwa cyangwa se babasha kubona ibintu runaka mu buryo bwa sinyare ibereka ko bagiye kuvugana n'Imana wowe muri zo muri ibyo byiciro byombi uri mu kiye mu bijyanye n'impano yego fite imana ya mana niki kikubwira kugiye kuvugana n'Imana cyo ni ibanga ryanje n'Imana urumva warumaze kutubwira ibintu bigeze kuri bitatu icya mbere umuntu wumva ubona tablo y'ibintu byanjye asoma cyangwa se amandiko yego cyangwa se umuntu akaba ashobora kubona video nyine y'ibintu runaka ku muntu akabibona kanabisobanukirwa unatubwira n'uwijwe ibyo nakubaje ntibiri hirya y'ibyo nashatse kukubaza ngo muri ibyo ngibyo wowe ni kiye kimenyetso kiza kukubwira yuko ugiye kuvugana n'Imana kirahari ari nacyo nk'ubu turasenze yego ngiye mwihishurirwa hari Imana inyeretse mu mayerekwa cyangwa mu buhanuzi cyangwa se mukumvijwe yego nkuko navuze harugira ikimenyetso kimwereka mbere yo kwinjira mu buhanuzi yego harubanza kubona inuma yego harubanza kubona amazi menshi yego harubanza kubona umuriro ndetse hari nubanza kubona n'umusaraba kimwe muri ibyo yego ibyo ni buri wese abafite uko afite sinyare y'Imana yego okay ntabwo ibyo turi buze kubitindaho ahubwo ndumva kuri iki kiciro ndi buze noneho kwibanda mu kukubaza kubijyanye n'umuhamagaro wawe noneho ariko tuhuze n'imbuto yego muhamagaro n'imbuto yego kuko urumva mu muhamagaro bwa mbere hari ukuba warisanze wenda uri muto wisanga iwanyu bakijijwe icyo ni icya mbere wenda cyangwa se ukaba warumvise ijwi rikuzaho muri bwa bwana ukaba ushobora kumenya ngo iryo jwi nyine bitewe n'uburyo wahuye nayo ubundi umuntu Imana ihamagaye inamuha misiyo ikamwereka cyangwa se ikamuhagarika mu murongo razima umwereka ngo ikintu mpamagariwe gukora ni iki ngiki usibye guhanura wowe mu muhamagaro wawe ikindi ubona ko wahamagariwe ni iki mu muhamagaro wange harimo wo kubwiriza abantu yego ubutumwa bwiza kuva mu byaha harimo no gusengera abarwayi yego ndetse harimo no kugira umuntu inama kugira inama tukaganira mu mpuguro yego yego sinzi ko uhamagarwa uhamagara uri profete kandi profete nzi yuko ubundi mu kinyarwanda nyine ni umuhanuzi bamenya yego ni bamenya ariko uyu munsi turimo turavugana nabonye abantu benshi bagenda batangira bagatangira bazwaho n'Imana bagatangira rimwe na rimwe Imana ibazaho ikindi gihe ariko ngiye kubona mbona noneho birahindutse Imana ikagiza buri mwanya nkaho wagira ngo ni aho ni nk'impano y'amandiko yego ushaka kujya nko mu rusengero yego ugasanga harimo nk'aba profete cyangwa se nk'abahanuzi barenze barindwi cyangwa icumi yego ukabona umuntu afashe ikaramu yanditse amandiko yanditse amandiko ageze muri mirongo itatu yego aho ngaho haba mwivangirwa haba mwivangirwa
kuriya kuba umuntu yakandika mandikwa akagenda ugasanga urusengero rwose arashishimuye ni ivangirwa ririye yanditse amandiko uwa mbere aramuhaye uwa kabiri aramuhaye uwa gatatu aramuhaye ibyo bivamo ivangirwa nta mwuka w'Imana ubirimo ubundi amandiko nyirizina abaye menshi ntabwo yarenza abiri cyangwa atatu ariko se nanone Yesaya yego njyewe ndagira ngo kuri iki kintu kuko njye nkiri mu cyaro uyu mwuka w'amandiko nge ntabwo nari narigeze nkubona mu cyaro uyu mwuka w'amandiko nawubonye ngeze muri Kigali aho nkandagiye nkabona bashishimuye inyandiko nkabona umuntu mukanya najya kubona nkabona baratangiye nkabona arambuye amaboko nkabona agize gutya amandiko amandiko abaho uramwuka se wavuye he wanditse he nanjye ba baraka bampaga papuro ntarafungura mbona nabandi barabahaye ngira ngo ni nkakaje tubaduhaye kaza kutwemera guhura n'umushumba atabafite amandiko basigare ndebyo koko mbona mbona birageze nese ubundi uriya mwuka wavuye wanditse hehe hibu usoma bibiri ukandusha byanditse hehe biriya bintu ibintu by'Imana nta muhanga muri byo ariko amandiko nzahashaka mpakubwira ahantu bisa n'umuntu wagize iyerekwa abona umuntu yandika yandikaga kuki nzashaka mpakubwira none se oya ndabizi ndabizi ni ukuvuga ngo umugabo witwa Nebukadinezari yego yabonye ukuboko kwandika ku rusenga uyu ni Nebukadinezari abona ukuboko kwandika ibya meni n'ibindi twagiye dusoma no mu byayishuwe haraho nuko umuntu araza yandika ariko se nukuvuga ngo niba yanditse wowe Yesaya uhita uvuga ati ni mu ndwaneho mu mpereza urupapuro nandika ibintu ndimo ndabona niyo mpamvu amandiko arenze amandiko ageze muri 30-70 ugasanga urusengero rwose buri muntu afite agapapuro batonze umurongo ririya ni ivangirwa ririmo pura cyangwa se uburyo bwo kugira ngo abantu babatindane mwaho ngaho mu rusengero none se ko nabonye ahubwo kuri iki kintu kira kintu cy'amandiko nubwo ndimo ndabikubazaho niba mbariza nabandi ariko gye sinana cyemera kuko sindasobanukirwa ngo ubundi cyavuye hehe kuko mu mpano zigaragara zigeze ku 9 n'izindi zirenze bigaragara mu Bakorinto kumenya n'ibindi byinshi guhanura gukoreshwa n'ibindi ntanu mbona amandiko urumva none ariko nagiye ngira ikibazo giteye gutya aho ugeze hose uyahasanga ngasanga ahantu henshi hadutse kiriya kintu ngo ni icy'amandiko noneho njya gucanganyikirwa ryari njya gucanganyikirwa utanze amandiko atari we uyasobanura akavuga ngo ararangije agahita avuga ngo abantu ngo abahanuzi ngo bose basigare ntagire n'umwe ugenda agahita atera intebe hariya unda kayitera ngo ugenda hariya bagire gute bagusobanurire ba bintu birimo ikinyoma ubundi niyo ari inyandiko Imana ubwayo yanditse ubese Jafet nubwo agozana na kabiswe mbe ntire komeza nubwo yaba ari inyandiko yego Imana yanditse yego ari Imana kuko ari umuhanuzi agiye mwereko akabona amareka y'Imana ari kwandika yego ubundi amandiko mu mategeko yayo asobanurwa abantu bafashe amasengesho y'iminsi ibiri ntabwo amandiko ahita asobanurwa uwo mwanya ibyo we by'amasengesho y'iminsi ibiri ubikura he ni amabwiriza yandi oya nonese kuri umunyamasengesho nawe kuri umukristo ngaho nawe utekereza amandiko abantu bayahawe ari abantu ijana yego noneho umuntu ahisa nabisobanura ibyo bintu urumva biri aba biciye mu mucyo herega Imana Imana hii misi mbona ari injalo yeyo iyo nzi ntabwo ivuga ari iyo mbona n'abantu muri iyi minsi ni injalo ni bavuga bwose ari ntabwo Imana uko Imana ari rikera n'uyu munsi ni kwiri yego ariko kandi hari abantu nyine batahamagawe babivanga yego barahari ariko nibivuze ngo wanga abantu b'Imana abapastoro bazima barahari abahanuzi bazima barahari abakristo bazima barahari yego n'ababi barahari rero ushobora kuba warahuye n'umuntu
akagukomeretsa cyangwa se akakubabaza bigatuma wanga abantu b'Imana ariko Imana iracyafite abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo bakiyuba ibyo bintu ndabyemera ariko kuri iki kintu cy'amandiko nanjye ntabwo nyemera amandiko vraiment nanjye singize ngo tutaza kubesha abantu kuko biriya bintu by'amandiko haraho mbona babikabya bakanabyerekana nk'ikintu cyavuye ku Uwiteka muri Bibiliya jyewe ndagikemanga uravuze ngo Imana yo muri no mistwe yadusengera ahantu butayo ubukigendwa bita muri murya yego icyangugu turi mu masengesho abantu bari baro barahanura pebuza umwuka wera asigara umugabo umwe aravuga ngo igihe amaze muri ADEPR ni kinini ntiyavira mwaho dahanuye ati imyaka maze sinshobora kuvira mwaho ati ntibishoboka ati ririti parasitiki yego ngo pa none havamo undi muntu aragenda mukoraho ati kuvugura inde ahita avuga ati ninge Matias ariko komere humura nta kibazo n'Imana ahure ntuza kugira ikibazo rero hari abantu babivanga nyine tu oya ariko ibyo avuga ni plastique plastique kuko urugo rurimo aho yarukuye ntuhamye plastique mu byo imyaka maze muri ADEPR mugahanura nge ndi kureba ntibishoboka none se Yesaya karame ndagira ngo kuri iki kintu tugiharira umuhamagaro n'imbuto z'umuhamagaro ariko tubihuze nyine cyane cyane twerekere kuri kote y'abahanuzi ubundi abahanuzi n'ubuzima bw'igihugu kandi abahanuzi ni urupfu rw'igihugu urupfu reka ni urupfu rw'igihugu reka mbiguhe neza hano mu Rwanda cyangwa se muri za leta baba bafite abo bita abajyanama rero bari abantu bitwa abajyanama n'abahanuzi burya abarundi nibo bavuga neza ni abantu batanga impanuro turabona ibi bintu igihugu kigomba kugenda gutya aho ni ku ruhande rw'umubiri kuko perezida cyangwa umwami lazima akeneye abiru hafi aho ngaho kugira ngo bajye bamenye iby'ubwiru ariko banamuhe n'ibitekerezo by'ibyo babona umurongo igihugu cyagenderamo abo rero ni abahanuzi iyo batariho umutwe umwe wigira inama yo gusara ntiwigira inama y'ubwenge reka twinjire mu byanditswe umunsi umwe ngo umwami w'i Samariya yaje kubaza ni Samariya nibyo w'i Siriya yaje kubaza ngo ninde muntu ubwira Abisiraheli ibyo twavugiye mu rwihisho rwacu mu bwiru bwacu haleluya ndafashijwe kabisa aramubaza ngo ninde arangije baramubwira ngo wikirirwa wirushye muri Isirayeli hariyo umuntu witwa Elisa niwe uvuga giye kurusha amahanga hariyo umuntu ta enefast niwe uvuga ibyo yego ibyo twavugiye pembe iyo turi mu nama uyu muntu wagira ngo abari kumwe natwe nta wundi uri muri twutuvamo ahubwo harundi ndaza kugishobora kukiyobora harundi nabyutse lasa no peva side domaine ma egra haleluya aramubwira ngo hariyo umuntu niwe utanga makuru y'ibintu twaraye tuvuze aravuga ngo mugende mu munzanire tubona imbaraga z'umuhanuzi ngo uyu Elisa niwe wagendaga akabwira umwana kavuga ngo bari buze gutera ariko muze kubategera ahanga none se Yesaya uyu munsi Elisa ari hehe ufatire aho ngaho Elisa ari hehe ba Elisa turahari amen kandi hari n'abandi benshi yego ariko ku mbuto hari abantu bagiye barwishwa cyangwa se bava mu muhamagaro bitewe n'ababashumbye yego nabyo bigatuma basubira inyuma ariko ba Elisa baracyahari yego tubona
uyu munsi njya nkurikirana ibintu byitwa ngo nubuhanuzi ba bugenda bucaracara hirya hangaha nkibonera baduka benshi reka tuvuge ukuri dutanga urugero ku gihugu cy'u Rwanda nkabona abantu baraduka bavuga ko Imana ije gusenya igihugu Imana ije gukubita no gushwanyaguza icyitonderwa byaba byaba ariko nanone turebe wowe kuvuza ibyo bintu akaba ari wowe Imana yagira icyizere ese koko ni ukugira ngo ubivuge Imana ni urukundo yego Imana ni urukundo nanje hari sinde bumuvuge hari nk'uwo mbona kavuga ngo igiti kiraguye yego bigenze gutya wazaba ari he yego umuryango uzaba uri he yego famiye inshuti ze ubundi abakozi b'Imana abashumba ba pastor ba profete babereho kwingingira igihugu kugira ngo Imana ikigumizemo umutekano amahoro ubumwe ndetse n'ubwuzuzanye mu banyarwanda n'abanyarwandakazi yego rero hari abantu banajya ku makuru yego agashakisha yakumva inkuru mbi akayizana nk'umuntu wayeretswe ako kantu kagumemo akayizana uko nibo benshi akayizana nk'umuntu wayeretswe akabivuga ukabona afite n'uburakari ukabona ukaba wagira ngo ni Imana kumbi na makuru yataye hirya none se ubu nk'ubu hari urusengero rumwe yego rwa DPR hano mu Rukiri yego rwavuzweho byinshi yego ariko hari umuhanuzi nabonye bakimara gusa n'abasenya bira bikoresho babigurisha yego ahita yuzura umwuka wifuhe yego ngwibi ngo ndabivuze ngo ngaho hondi ngo wowe nguhagarariye itorero ngo ugiye guhura na katabivuze mbere yego batararusenya cyangwa se bataragurisha biriya bintu yego rero abahanuzi nkabo barahari kandi bateye akaga gakomeye cyane se burana abahanuzi ni ibisambo oya tujye tubasha tujye tubatandukanya kugira ngo badukurikirana nabo batarushaho kuyoba abana abahanuzi bariya baba barahamagawe ariko bagata umurongo kuko uyu munsi njyewe mfite ubwoba hari abantu bamwe na bamwe banga igihugu banga ubuyobozi bw'igihugu yego urumva baba bafite urwango rw'ibintu wenda runaka ngereka ni declare hano nemeza ko mu Rwanda hari ibigenda neza ariko haba hariho n'ibitagenda neza nta wuzuza byose kandi leta nayo ibirimo irwana ngo ibitameze neza bigire gute bimere neza ejo bundi twumvise umusirikare winjiye mu kabari ahitana batanu bose none se tuvugisha ukuri duhere ko tuvuge ngo yatumwe na RDF yaranyoye ko nabyumvise arishyura ariko haburaho igihumbi na magana atanu agiye impakana n'abaturage anasohotse bamwiruka inyuma bamwiruka baramufata nyine urumva weya weya urumva yashatse kwerekana ko bamusuzuguye ahitana iki abantu ariko se tuvugisha ukuri ngo ninde wamutumye ni leta arega kubaho kuri iyi si none umuntu agahita yaduka agahita agenda agatangira ngo bamaranye batangiye kubarasa yabamaze leta twarabivuze RDF urumva none ugatangira n'umujinya wose ukikakobeka ngo Imana irimo iravugana nanjye ngo ibyo bintu ibi bintu turabyamaganye turabyamaganye mu izina rya Yesu niba wanga igihugu nge hari umuntu igihugu cyacu ni cyiza reka nkubwire Jafe njyewe hari abantu bamaze iminsi barimo barantuka baherere mu gihugu cya Uganda anabivugire kuri kamera ejo ari bitazagibona mvugana n'abantu batangira tuyu nawe ni muntu ki abarimo avugana n'abo bantu mu buhe buryo nge nzajya mvuga ibintu ku manywa y'ihangu yego njyewe abantu nagiye kubona mbona barimo barakora ibintu by'ibiganiro babyita ubuhanuzi
ngo ni Imana irimo irabatuma kije gusenya igihugu cy'u Rwanda ngo ibitumbi gutyo ngo ibitumbi ngo bikanyanyagira umusozi wose ngo bakabikandagira ngo bakabicucuma n'ibindi bintu byinshi byinshi bibi cyane igihugu cy'u Rwanda Imana igihagazeho ihagaze ku banyarwanda n'abanyarwanda kaze Imana iri kumwe natwe none jewe ibyo bintu mbibonye ntangira kubandikira ndabahugura ibi bintu mwabiretse umwe ndanamubwira nti rero nubwo uri muri Uganda ariko ejo uzisanga uri mu Rwanda yego nuramuke wisanze mu Rwanda bene ibi bintu by'ama YouTube ko baba bikurikirana ahantu hose ntabwo ushobora kuzisanga uri mu mazi abira uzizi ibi bintu waruzi kubikora batagukurikirana arabanza arabireka hashize iminsi ngiye kubona bona yatumiye mugenzi we witwa noneho ngo ni igitangaza yiyise ngo nikavuza nduru noneho baba muri Uganda ariko bakabesha ko baba hehe mu Rwanda wabyumvise none ndangije nabwo ndamuhugura ndamubwira nti ibi bintu ntabwo ari byo barangije bahita bagenda bakora ikiganiro banshyira intumbi ruhande itarashwanguka ngubwo ngo ndi igitumbi barantutse baranyandagaje uwo ngo we yarampamagaye n'ubu tuvugana mfite amaudio hano yarantutse mpindura umwanda ariko mu byukuri ibyo namubwiraga naramubwiraga ngo Imana ikunda igihugu yego azafatwa urumva muvandi ndavuga Imana ikunda igihugu ndemeza yuko mu byukuri igihugu wenda reka tuvuge ko Imana wenda yanakinyuramo kuko ntabwo ari cyo cya mbere yabinyuzemo ariko se nanone Imana niyo yakubwiye ngo ujye kwirirwa ku makamera ujye none ikintu cyambabaje atuka umukuru w'igihugu akamutuka bimwe by'intangarugero rero gye narababaye ndavuga ngo no umwami wimitswe n'Imana abantu bakamutora ukirirwa umutuku umurasinga ngo uri umuhanuzi ndavuga ngo ntabwo byakunda none se nk'abangaba bavuga iki gye mbumba numva nanava no mu kiganiro bariya ko mba numva mbabaye cyane tujye tuvugisha bariya abantu bazafatwa kuko iteka nta munsi n'umwe ikinyoma gishobora gutsinda ukuri ukuri guhora gutsinda kuko nk'ubu ngize nk'iyerekwa ryawe ari nabo njya mbona naha hose yego nkagira nk'iyerekwa ryawe yego aho kugira ngo uhamagare ndikubwire yego ati kimanuka ati imodoka bigenze kurapfuye ibyo mbivugira hakubera iki naguhamagaye nkabikubwira kuri phone none se sibyo hariya rero niho haturuka inzangano n'amakimbirane umuntu akabiba inzangano mu bantu umuntu akabivuga yarakaye ati ndabibonye ngo nurenze uku kwezi ngo nzaba ntari umuhanuzi w'Imana ayiwe none se nimba ubonye urupfu ku muntu wamusanze cyangwa ukamuhamagara ukabimubwira ariko se kuki ubundi utamusengera message ibiri aha ngaha abantu batambutsa ni abantu bose yego nta numwe ibirobanuye iyo umuntu kugitike uyimubwira kugitike niba ari itorero runaka niba ari itorero ni menshi cyangwa umushumba w'iryo torero umubwira ngo Imana imbwiye gutye ubimubwire hanyuma utaje kubivugira hano bararo niyo bari gutuma abantu bacanganyikirwa oya n'igihugu muri rusange igihugu muri rusange niyo mpamvu kutwizera byakinaniye none se ni gute uyu munsi tuvugana wowe uzifata ukajya ku mukuru w'igihugu ejo ukagenda hariya ngo Imana ngo yakubwiye ngo yakubwiye ejo yarangiza akakubona uri muratukana ibitutsi by'intuze ibitutsi byo kuri banyina na base warangiza uko ko uyu muyobozi azakwizera gute azizera gute ko wavuganye n'Imana ngo ngaho ndi ngo umva urahereza umuntu igihe ntarengwa ngo ndabarahira ngo kuri ngo nibitaba ese ubundi numba uri umuhanuzi wahamagawe n'Imana uri umukozi w'Imana urishimira ko umuntu apfa uziko bivuga yarakaye ukagira ngo ni Imana ibimweretse koko akajya arahirijisha akarikaraga nk'iby'intuze igikona urumva afite ukuntu akwanga afite ukuntu akwanga n'umugome n'umugome none agahitaza ngo ariko ko mu byaha ariko Imana iraje umuntu afite ubugome bwaramwuzuye yarangiza akanamiza hariya ngo Imana ngo igiye ngo kubica muri ubu buryo kandi ubwo ni umujinya afite ni ubugome ni urwango yanga abantu runaka ariko arimo arabitwerera iki Imana njyewe nabwiye abo bantu ndababwira ngo reka mbereke ibiganiro nimubikore ariko mutandukanye ibi bintu uko ari bibiri niba hari ibintu mubona mu gihugu bitameze neza
ni mwerure munyuze muri politique muvuge muti ibi ngibi mu gihugu cy'u Rwanda turabona atari byiza n'abandi bagira gute barabikora sibyo rata muvande jahari yuvuga uti ibi bintu jewe ndabona byakosoka uvuga uti leta mugire gutyo mukosora ibi bintu ariko ibintu byo gutwerera imana kwiyitirira kuvuga ngo ni imana nico kintu jewe nanze ndavuga ngo no ni mubitandukanye mwerure muba banyepolitike cyangwa mubiki muba abahanura mu izina ry'Uwiteka kuko natwe tuvugana n'Imana yego tuzi ko uyu munsi ibintu byose ubonye si kubivuga ariko bariya bafitemo n'ibintu by'inzangano zikomeye cyane kuko ntabwo ari byo mubwira nabanze b'igihugu gye nito njya nivugira nabanze b'igihugu none nabivuga barangiza ngo cyakimanuka ubanyise ngo ndagambana ngo uwo ngo nikavuza nduruwera navuze ngo nafungishije mukuru we kandi uwo mukuru we simuzi ntituranahura sinzi niyo biva niyo bijya ariko kuko mbabwira nti mwebwe niba mwanga igihugu ni mugaragaza ibyo mugira gute mucyangira niba ari bitameze neza mu bivuge ariko niba ari imana nanone mwemere kugendera ku mahame y'iki y'imana iki rero nzakivuga gakimanuka niba ari ugupfa nzapfa niba tubaye abanyepolitike abantu nibareke Imana iracyaguhagazeho humura ujye uvuga ukuri ko kuri ariko umuntu uzankavuga ngo eh buriya hari video uwo muntu sindi bumuvuge Imana izamusanga imuha agakiza avuga umuyobozi umwe w'idini ngo ibintu ngo nibikugwa amahoro ngo nzaba ntari umuhanuzi azi uwo mushumba urugamba bari guhura umuhanuzi se umuhanuzi uhanura iki aho kugira ngo amusange amuhugure amugire inama mbwira ati Imana imbwiye umuhanuzi wirwa wikunkumura gusa ubundi yarangiza urwagwa yamara kuruhaga akaza ureba mwabavandimwe mwe mureke twisengere ariko nyamara ntabwo ibintu bigize gute ntabwo ibintu byoroshye ntabwo ibintu byoroshye ngira ngo ibyo aribyo byose kuri iki kiganiro cy'ubuhanuzi ndetse n'umuhamagaro turimo turanagicumbika kugira ngo tukwemerere nanone kandi ukomeze uhanure uko utegetswe dore ko tuba tunifuza yuko ibiganiro dukora biba bigufi mu rwego rwo kugira ngo abadukurikirana kandi nanone bizabafashe ndumva nifuza kukwakira ukagira ubutumwa ugenera abantu kuri iki kintu cy'ubuhanuzi kuko ndagira ngo ubu butumwa bwawe bufate uyu murongo ntabwo ari uburyo bwo kuguha ibyo uvuga ahubwo bufate umurongo abantu bamaze kwanga ubuhanuzi kandi nyamara abahanuzi baracyahari n'ukuri kabiri abantu bamaze kwanga iyobokamana kandi abayobotse imana na nubu bakiyoboka baracyahari hanyuma ku ruhande rwa gatatu abantu bamaze gutakarizwa icyizere cyangwa se mu yandi magambo nta cyizere tugifitiwe n'isi kubera imico kutagira imbuto hanyuma ndibaza ngo se nizihe nama nkawe Yesaya nk'umuntu uvuga uti jyewe ndi umuhanuzi nahamagawe nkiri muto n'ibindi nk'ibyo ngibyo hanyuma ugira abantu inama niturangiza dukomeze tuganire urakoze cyane bo inama nagira abahanuzi ndetse buri muntu wese yaba umupastoro yaba umuapotre yaba umuprofete umukristo wari wese ahantu aherereye ndabagira inama yo gukundana no kubaha imana no gukizwa birinda amakimbirane birinda amashyari birinde ibintu by'amatiku yo gusebanya ahubwo buri wese ashyigikire mugenzi we uri mu nzira mbi amusange uyimubwire we kuza kwivugira kuri kamera yego numva ariyo nama nabagira kandi bongera ibihe byo gusenga cyane urakoze cyane reka tugushimire cyane turacyari kumwe n'ubugingo TV hano ndetse na Biryuwiziritse TV Ingoro TV ndetse na Prophète Isaiah TV Prophète Isaiah TV hanyuma ariko ntarasoza esa yego aka kantu ka profete aka kantu ka profete birazwi ko profete ari umuhanuzi ariko nongeye kukagarukaho abantu kuki abantu uko iminsi igenda yicuma baba bashaka kwerekana ko ari abahanuzi ese ubuhanuzi wakagombye kubwerekana cyangwa ahubwo ubuhanuzi bwakagombye kukwerekana ubuhanuzi
nge nuko cana ariko yitwa Prophet Yesaya TV bisobanuye umuntu ariko no muri intro urabyintroducinga ubibwira abantu uko witwa Prophet wigeze kubivugaho aka kantu ka Prophet turabizi kwa ari ubuhanuzi cyangwa se umuhanuzi ariko se ubuhanuzi wakagombye kuba ubwira abantu kuri umuhanuzi cyangwa ahubwo ubuhanuzi bwakagombye kuba buvuga yuko wowe uri umuhanuzi bo buriya nuko abantu rimwe na rimwe hazaza undi muhanuzi yego ahanure yego ngo ayo mazina yego iyo kuvuga ngo ba potere yego imana ntibyemera yego ngo ba bishop imana ntibyemera izina ntacyo ritwaye ahubwo rikoresha gute yego titire ntakitwaye ahubwo n'ubu hari kiganiro umetse kureba ahantu batumirwa bicaranye umwe ati uri prophet undi nawe ngo nawe nturi pastor yego ubona umwe ntari kwemera mugenzi we kandi u pastor yego undi nawe ari guhakana ko ngo ari prophet yego ahubwo iyo titre uyikoresha gute yego kasanga umuntu ngo ni prophet ntashaka no kuvugisha umuntu ni bishop ngo hari abana tavugana nabo aho ngaho bayataye umurongo yego impamvu nkakubajijeho kano kantu turimo dusoza ubundi abantu bari bamenyereye uhereye kera ko nyine guhanura bibaho n'umuhanuzi abaho n'ubuhanuzi bubaho yego ndetse nabantu bakaba bakwitegereza bakavuga ngo uriya muntu ni umuhanuzi ariko ibintu biza guhinduka abantu batangira kwadukana amazina y'aba profete nyine ku buryo adashaka gukoresha ikinyarwanda ariko wajya kure bugasanga abo bantu bitwa ba profete bahurira ku mico imwe kandi mibi mbo ntabwo ari ugura ku micimo ahubwo nese ntihari aba pastoro cyangwa abashumba mvuge gutyo yego bakora ibibi barahari nese uzanga undi mushumba ufite titire nk'iyo ngo nuko bakora ibibi oya ikibazo ni kimwe gusa nuko tutaca hirya y'umugani ngo abumwe agatukisha bose aha abumwe agatukisha bose ariko nubwo bose baba batutswe biba birimo isomo rikomeye cyane ryo kwigengesera ku babatukishije ni ukuvuga ngo uyu munsi turimo turavugana wowe kuba wakitwa profete nta kibazo ariko se bijya kukuzamo ko mbere atari ko witwaga wiyitaga ni igice cyaguteye noneho kubyiyita aha iyo ndwara yagufashe ite mbo cano njya kwifungura no umuntu wayise ko ayita profete Yesaya TV ntabwo ari kwari wabimubwiye iki cyangwa se wenda nuko yagendeye mu maranga mutima ntabwo ndimo ndarwanya profete kuko mu byukuri uri umuhanuzi cyane rwose ariko nanone aka kantu ka profete gafite igisebo kamaze kubiba ku buryo usanga benshi ari ibisambo ugiye kuvuga gutyo uwo muntu hari izina namubwe yakwita cano yanjye yego ahitamo ti kuko uzwi nka Yesaya tuyite profete Yesaya TV ndavuga ati profete ubundi bivuze cyari ambwira ati bivuze umuhanuzi yego ariko uvuze ngo abantu bararyandusha iryo zina yego ujya wumva nk'abantu bavuga ngo ngo njya ari mu pastor bigeza ambwira angira inama yego aramwa ngo nujya kurambagiza yego ntuzashake umushikazi yego ntimwashobokana yego ati kandi yego ukunda kujya zakibuye kibuye mu karongi na za gisenyi yego tibagira imico nk'iyabashe yego ati uzashaka umukobwa uvuka muri Kigali yego ntuzamushobora yego n'abarezo ngo abashi ngo bakunda inyama ngo bakunda abagore yego ni ikinyoma icyaha cy'ubusambanyi ntikireba intara ntikireba n'akarere rero ntuzashaka kugira umuntu inshuti ntuzamurebere iyo avuka cyangwa mu karere akomokamo ukeneye inshuti apana akarere ugasanga umuntu umwana w'umushi uri umukristo ubwo ngubwo ni ikibazo njyewe ngo ugasanga umuntu atuye ahantu ngo zakavukire urazizi nimba warababajwe n'umuntu uturuka icyangugu harimo abantu bazima harimo n'ababi yego aha urakoze cyane reka tukose cyane tuvuge tuti wenda nabyumvise profete n'izina rya cano
hanyuma wowe barabizi neza ko rumuhanuzi cyane cyane abo hanuriye oh birasa kandi nokuri mpamya neza ko jyewe nta muntu iyo umuntu avuze ati ndu muhanuzi gutya gose pe jyewe ndabyumva sibye ko nange rimwe na rimwe bijya bingwaho ariko nta nantu nagera ngo nabivuge nge nta nubwo ahasije aho vanga ndu muhanuza abanzi baranzi yego icyo dushaka nuko abantu babana mu maho oya mu bundi buryo Isaya ntabwo ubuhanuzi ukwiriye kububwira abantu oya ahubwo ubuhanuzi bukwiriye kukubwira abantu aka kantu tujye abantu bose bajye bakumva wowe ntabwo ukwiriye kubwira abantu kuri umuhanuzi ahubwo ibikuvamo bimvamo bikwiriye kuba bibwira abantu bikagutangira ubuhamya ngo uyu muntu no muhanuzi nta numunsi nzagirerekwa ryo umuntu kugiti cyo ngo ndimubwirira yego na mushatse nkabimubwira oya ibyo nokwi message y'abantu ibareba ngomba kuyibaha itabareba ireba umuntu kugiti cyego nkamuhamagara ati imana imbwiye gutya yego yes urakoze cyane reka tugushimire watambutsa nimero zawe za telefone hanyuma warangiza ukadusengera hanyuma natubwire niba nitwongera kugukenera nabwo uzatwemerera ukatwitaba urakoze cyane yego murakoze nimero yanje ni 073 49 60 85 073 49 60 85 ugira Airtel gusa na MTN ndayifite MTN se nayo kutayitambutse 079 16 76 4 0 yego urakoze cyane hanyuma reka tugushimire wadusengera ubundi imana ikwishimire mana turagushimiye Iyo tuvuze aha bigenda bigira abantu byubaka mu izina rya Yesu dusenge abagabo dusenge urubyiruko dusenge ababyeyi dusenge amatorero yose tutarobanuyemo na rimwe itorero ryose rivuga ko Yesu ari umwami usanga abantu babakomereza amaboko kandi wongera umubare w'abakizwa ugabanya umubare w'abarimbuka mu izina rya Yesu Kristo amen